Huye bajya Butare, aho ngaho kwa Barafinda, aho Barafinda oye! Bravo Fred oye, oye, oye! Ab'icyungo mwese baye kuri Barafinda, Abanyabirenge, Abanyarusumo, Abanyarukira, murebe muteje kuri Sekikubo Fred. Aho ni uruzingi, aho nyine, aho nimubonga abantu ba Kagese, ba Kangoga, ba Nyarubuye, Banyabutare, aho ngaho kwa Barafinda, aho Kibungo iwacu. Kibungo we, Kibungo we, Kibungo we! Aho kwa Barafinda, aho nimukureho ikaramu, nimukureho agatoki. Uyu mwana yakorewe mu Bwongereza yatora Barafinda ku rugerero. Up, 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 up! Barafinda banze gupfa, bamushyize mu nshinge ngo ni umusazi, ngo ataye umutwe, ngo ni ariko yanze gupfa. None kandi nya uyu mwana yakorewe mu Bwongereza yatora Barafinda ku rugerero. Up, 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 up! No, no on, no on, no on, no on! Up, up, up ku rugerero. Barafinda wacu ntakura hejuru. Impinja ntizigapfe, impinja ntizigapfe, impinja ntizigapfe. Baramwishe ariko yaze gupfa. Nzakurahira kuri Imana. Barafinda muramugira muti Barafinda wanyu mutore. Igihugu ni icy'Abarafinda. Ababara mubabare, abiyahura mwiyahure. Igihugu ni icy'Abarafinda, ndetse na Ingabe Ndayimana, abo ni aba kabiri n'aba gatatu. Igihugu ni icy'Abarafinda, mutakimuhaye ibiza bizakomeza. Iyo umwana yavukiye mu Bwongereza bakabura ko Yesu yavukiyemo, ndakurahiye bantu mwibeshya gatoya. Barafinda ni uwa mbere, uwa kabiri Ndayimana, uwa gatatu ni Ingabire Victoire. Dore ko yamaze no gukora amakosa menshi. Rero amakosa arimo gukora rero kino gihe bitumye aba uwa gatatu byibuze. Ntabwo bizamuta ko nta n'umunyarwanda nk'abandi, ariko nanone aya makosa arimo gukora kino gihe aramugenda amumanura down, sorry, sorry, amanura chini, yeah, down, chini, chini, chini. Ndayimana uri uwa kabiri. Ndayimana uri uwa mbere, Ndayimana uri uwa kabiri, kandi ubyemera. Niba washobora cyemeza imyaka ingahe ugenda bakumanura hasi, numva byagenda bite? Rero ihangane, ntabwo navuga ngo wenda waraguye, oya. Nawe ujye uzera wabasha kugahagarara munsi. Ntabwo wabikoze gusa no kunyenya watubeshye ikinyoma kivuga ngo impunzi zagushyigikiye, kandi nta n'imwe mbona igushyigikiye rwose nk'impunzi. Impunzi nta n'ubwo uzi n'aho ziherereye, impunzi ntuziye ziba. Urabeshya gusa kuvuga ngo impunzi ziri aho ngaho, ariko ari impunzi ntabwo uzizi, ntuzi neza ziherereye. Inyuma rero watubeshye kandi watubwiye amazi nawe, kandi turabizi impunzi twe tubizi. Reka igihugu ni icy'Abarafinda. Barafinda banze gupfa, bamushyize mu nshinge ngo ni umusazi, ngo ataye umutwe, ngo ni ariko yanze gupfa. None kandi ndetse na Ingabe Ndayimana, abo ni aba kabiri n'aba gatatu. Uyu mwana yakorewe mu Bwongereza yatora barakwiye kurugejeje up, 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 no, no, on, no, on, no, on, no, on. Up, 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 kurugejeje. Barapinda wacu ntakura hejuru ndende baramwishe, yakoraze gukwa nzakurahira kuri kumana yewe. Barapinda muramugira muti baramwishe, yakoraze gukwa nzakurahira kuri kumana yewe. Barapinda muramugira muti barapinda wanyu mu butore.